Data wa twese udukunda uri mu ijuru. Our dear loving Father in heaven, Wagicyubahiro kubw'ibyiza byinshi wadukoreye. may your name be glorified for the good things you have done for us. Waduhaye isabato kugira ngo tunezerwe. You gave us Sabbath that we should be happy. Duhaye ijambo ryawe kandi turanyuzwe. You gave us your word and we are satisfied. Na nisa turacyakomeje kwiga ibyawe. We are still going to continue. Ngwino bisobanure nk'Imana. Come and explain to us as a God. Kandi uturinde kurambirwa no kurambirana. Help us to not get bored with your words. Ibyatuma uhabwa icyubahiro natwe tukayoboka udusangize nawe ukunda bose ku bwa Yesu. Help us to say your by side in the name of Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Dushimye Imana cyane We thank the Lord today kuba itwemereye ko tugeza muri uyu mwanya that we are still alive in this time, abo benshi batakiriho. especially that some have lost their lives. Twebwe rero Imana irabidukoreye yahabwa icyubahiro. May the Lord be glorified. Twari tumaze igihe tudaherukana. It's been a while since we met, Ahaba abantu mwicaye ahangaha n'abatatwumva. especially those who are here and those who are Abicaye aha n'abatwumva. those who are sitting here and others who are listening to us. Twese turamukanije mu izina rya Yesu. We greet each other in the name of Jesus. Ndagira ngo twivuge amazina kuko wenda nubwo mutuzi wenda hari abazabyumva batatuzi. We are going to introduce ourselves so that people can know who we are. Amazina yanjye nitwa Gafishi Safari. His name is Gafish Safari and my name is Tushimre Ange, and I volunteer to serve my church in this area. Haleluya. Amen. Rero tugiye kwiga amagambo akomeye. Today we are going to study the powerful words. Birasaba kugira ngo dusenge kandi dutekereze. It's very important to pray and think about it. Cyane ko umuntu wese uri ahangaha nzi neza ko atari businzire. Especially that I believe Mwese that, muduhanga amaso kandi muturebe. I believe that you're not going to fall asleep. Kugira ngo tujyane. And we are going. Uyu munsi twateguye kwiga ijambo rikomeye. Today we are going to study the powerful words Rifite insanganyamatsiko yitubwira ngo Kristo gukiranuka kwacu. that say Christ our righteousness. Kristo gukiranuka kwande. Christ our righteousness. Mwavuga muti n'umwigisha avuye aha yabivuze neza twarabyize. You might say that the area preacher has said about it, even we have heard about it. Ariko ni ngombwa ngo tubyige kandi tubisobanukirwe. But it's very important for us to study and understand very well. Mbere yuko mbabwira utugingo nkuko nadutondekanije turi bwige, Before I tell you the subtopic that we are going to talk about, ndashaka kugira ngo nyarukire mu gitabo cyitwa inyandiko z'ibanze I'm going to read the book that is called Early Writings. ku paji ya 63 On page 63, ahanditswe ngo nabonye uburyo ari ngombwa ko yuko intumwa ziba maso I saw that it's very important that elect should be awake zikamenya guhashya ubwaka bwose aho bushobora kuboneka. and they should avoid any sinful thing. Satani aradutera impande zose. Satan keep attacking us in very different areas. Nitutaba maso ntituzasobanukirwa n'imitego ye. If we don't wake up, we will not be able to find out his temptation. Nitutambara intwaro zose z'Imana, And we have to carry the armors of God. imyambi y'umubi yaka umuriro izadufata. So if we don't dress up in the armors of God, we will be tempted by Satan. Ubwo muri kunyumva yemwe? Nitutaba iki? If we don't wake up, nitudahishurirwa imitego ye, if we don't wake up and see his temptation, imyambi y'umuriro wa Satani bizagenza iti? arrows of Satan will be able to destroy us. Ibi bintu mubyumve neza. You have to understand this very well. Hepfo haranditse ngo hari ukuri kwinshi ko mu ijambo ry'Imana, There's truth in the word of God, ariko ukuri kw'iki gihe niko umukumbi ukeneye. but the truth of today, that's what we need. Nabonye akaga k'intumwa zari zifite igihe nabonye akaga k'intumwa zari zigifite igihe zarekaga ingingo zimwe z'ingenzi z'ukuri kw'iki gihe. I saw that most people of God has left the truth of God ahubwo zikibanda ku ngingo zidafite umugambi wo guhuza umukumbi no kweza umutima. and they focused on the things that are not
that cannot save people. aho Satani azabonera umwanya ushoboka wose In that area, devil will get time kugira ngo agwabize umurimo w'Imana, to destroy the work of God. kugira ngo agwabize ikintu, Destroy the work of God. kugira yabonye ababwiriza butumwa ari ingingo ngo batere iki umugongo, He saw evangelists ignoring some areas, maze bakibanda ku byigwa bidafite umugambi wo guhuza umukumi no kweza umutima. and they focus on unnecessary sermon that does not save. Hepfo haranditswe ngo ariko ibyigisho nk'ubuturo bwera, ariko ibyigisho nk'ubuturo bwera, But important topics bujyaniranye n'iminsi 2300 that align with the days 2300, amategeko y'Imana no kwizera kwa Yesu, laws of God and trust of Jesus, bisobanura neza cyane amateka y'imikorere y'Abadventiste, that explain very well the history of Adventists. byerekana ibyo twizera, It shows what we believe, bigakomeza kwizera kubashidikanya, and it strengthens the faith of people who have doubts, kandi bigatanga ubuhamya bw'ubwiza bw'ahazaza. and it gives a testimony of the beauty that we see. Nabonye kenshi ko ibyo ari byo byigisho by'ingenzi intumwa zigomba kwibandaho, Those are the important things that people have to preach. nibyo byigisho by'ingenzi intumwa zigomba kugenza gute. Those are the important sermon that you have to preach. Icya mbere ubuturo bwera bujyaniranye n'iminsi 2300, The first thing is about 2300, amategeko y'Imana and the laws of God no kwizera kwa Yesu, and the trust of Jesus. nibyo ababwiriza butumwa bagomba kwitaho, ni nabyo tugiye kwitaho. Haleluya. That's what evangelists have to focus Ndagira on. ngo mwebwe abari aha ngaha mukanguke. So you who are here, I want you to know Amahirwe tubonye isaha dushobora kutazabona ukundi. the chance that we have today, we might not get it. Abenshi bazi ngo niko bizahora, ariko siko bizahora. People think that things will remain the same, but Narabisomye mu gitabo ngo inyigisho twirengagije kwiga, I saw that the preaching that we ignore to learn, ngo tuzashaka kuziga bitagikunda, we will want to learn when we don't. ngo ariko abivomeye mu gihe nk'iki, But people who gather those preaching, Imana ngo izajye bibutsa umunsi n'isaha ngo babyigiyeho. God will be able to remind them every time that they have to learn. Niyo mpamvu nkubwiye wowe uri kundeba, That's why I'm telling you who are kugira ngo seeing me, utege amatwi kandi uhunike. for you to be attentive. Navuze ko ngiye kubabwira utuntu tugera muri dutandatu. We are going to talk about 6 things. Nubwo mwumvisha ari twinshi ndatuvuga vuba vuba. You think that is too much, but I'll talk about. Dufite insanganyamatsiko itubwira ngo gukiranuka kwa Kristo. We are going to talk about righteousness of Christ. Utu dutandatu natondekanije, akambere kavuga ngo umuntu wa mbere nuko yabyawe. The first topic is the first man, or the first man and how he will. Umuntu wa mbere n'uburyo yavutse muri kamere. The first person and the way he was born. Ubwo murabyumvise yemwe? Umuntu wa mbere n'uburyo yavutse The first person and the way he was born in flesh. Ingingo ya kabiri iratubwira ngo guhishurirwa Kristo. And the second one is reveal of Jesus Christ. Guhishurirwa nde? Ingingo ya gatatu iravuga ngo kubabazwa n'icyaha. And the third one is being sad or being hurtful because of sin. Ingingo ya kane iravuga kwihana. And the fourth is repentance. Ingingo ya gatanu kwatura. And the fifth one is confession. Ingingo ya gatandatu gutanga ubuhamya. And the sixth one is witnessing just witness. Isashimwe. Ubwo mwazubishije. Ngibyo ibintu tujye kuganira. These are the things that we are going to talk about. Ibi bintu mvuze uko ari bitandatu. These 6 things Dushobora kubyiga n'icyumweru cyose. we might study even a whole week, Ariko ntitubigeze ku iherezo. and we can't finish them. Kuko kwihana ni ikintu kirekire. Because repentance is a long journey. Guhishurwa kwa Kristo, Yohana yaravuze ngo isi yose isi yose ngo ibaye impapuro. Jesus Christ is also a long way. Inyanja igahinduka wino. Even though the sea can become into wine, Ibiti bikahinduka amakaramu. and then trees become pens, Sinashobora kuhandika urukundo rw'Imana ngo we birangire. can't finish the love of God. Urukundo rw'Imana runganikiye ni rurerure. The love of God is endless. Umubwiriza umwe yaravuze ngo agakiza ni kagari ngo kandi ni karekare. One preacher said that
the redemption is too wide. tugifite amahirwe kubera ko twakiriye gukiranuka kwa Kristo. We have chance. Uvuga amena. We have chance because we received Christ's righteousness. Noneho reka duhere ku ngingo ya mbere babwira nti umuntu wa mbere nuko yabyawe muri kamere. We are going to talk about the first man and the way he was born in flesh. Navuze ingingo zigera muri 6. It's 6 things that we're going to talk about. Iya mbere navuze ngo umuntu wa mbere nuko yabyawe muri kamere. The first person in the way he was born in flesh. Ingingo ya kabiri navuze ni guhishurirwa Kristo. And Jesus Christ revealed. Ingingo ya gatatu kubabazwa n'icyaha. And the third is being hurtful from iya kane kwihana. And the fourth is repentance. iya gatanu kwatura. And the fifth is confession. iya gatandatu gutanga ubuhamya. And the sixth is testimonies. Nizera ko ababyumvishe mu byumvishije. I think that you have heard this. Ngaho tuje muri Zaburi cyane ko ibyabayo kera nta n'urugero nangwa se nakabarore kuri twebwe. We are going to read in book of Psalm. Zaburi 51 murongo wa 7 no murongo dusoma. 51 murongo wa 7 ningingo ya mbere umuntu wa mbere nuko yabyawe muri kamere. Psalm 51 verse 7. Aranditswe ngo reka dusome 7 dore naremwe ngo gukiranirwa mu byaha mu mama yambyariye. Zaburi ngo gukiranirwa mu byaha mu mama yambyariye. Murongo wa 7 mu zindi Bibiliya ni murongo wa 5. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me. That's the verse 5. Hallelujah. Amen. Naremwe kugenda gute kirana. I was brought forth in iniquity. Mu byaha ni mama yageze ate yatubyaye. Nta muntu uvuka ari umukristo. And in sin our mothers conceived us. Nta muntu uvuka yera. Nobody born. Nubwo waba warakijijwe ugomba kubyara kana k'akanyabyaha. Even if you are saved, you have to give a birth to a sinful. Adam akimara gucumura, when Adam committed sin, inyoko muntu yose yaricumuriwe muri Adamu. All human beings were sinned through Adam. Ubwo murabyumvishije? Ngaho tuje muri Yobu nabyo babivuge neza. 14 Yobu 14 Ngaho tusome Yobu 14 tujyane. Reading in the book of Job chapter 14. 14 murongo wa mbere ndageza no kuwa 4. Haranditswe ngo umuntu wabyawe n'umugore aramigiye gito kandi cyuzuye umuruho. Agakenyuka. Avuka ameze nk'ururabyo maze agacibwa. Ahita nk'igicucu kandi ntarame. Mbese nawe umuntu umeze utyo warusha umureba cyangwa nkanjye wakira mu rubanza. Ninde wabasha kuvana igitunganye mu kintu cyanduye ntawe. Man is born of a woman is few of days and full of trouble. He comes out like a flower and wither. He feels like a shadow and continues not. And you open your eyes on such on one and bring me into judgment with you. Who can bring clean thing out of unclean? There's no one. Ntawavana mu ikintu rijambo rirakomeye cyane ati ninde wabasha kuvana igitunganye mu kintu cyanduye igisubizo ni nta there's no one. Tukumvikana nguko ukuntu bimeze umuntu wabyawe n'umugore Any person who were born on a woman. N'umuntu wavutse hari abantu benshi basobanura umurongo bakawusobanura nabi. There's some people who explain this verse in the wrong way. N'umuntu utarabyara ubwa kabiri. Is the person who were never born twice. Umuntu abarabyawe n'umugore. That person were born in flesh. Icyambere ngo aramigiye kinganiki. And that person lasts short. Kandi cyo gihe nacyo ngo cyuzuye mwiki. And that short time is full of trouble. Na niyo mpamvu igitabo cy'Imana kivuga ngo nta ibihembo by'abanyabyaha niki. That's what the book of God says, that the reward of sinners is death. Yesu nagiye kubivuga abwira abigishwa ko mbasigiye amahoro. And Jesus said that I'm leaving you with my peace. Kandi amahoro yanjye ndagendeni yabahaye. And I'm giving you my peace. Ariko simba nkuko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. But I'm not giving you like the world gives. Nukuvuga ngo nasomye mu migani ngo umukiranutsi ahora mu birori. And I read in the book of Proverbs that
righteous person is always happy. Nubwo yahura n'ibibazo byinshi cyane ariko abyereka Yesu. Even though he might face a lot of troubles, he tell it to Jesus. Ubwo rero uko twavutse nuko nguko. And that's how we were born. Reka mbabwire ko igitabo kiri kutubwira ngo ntago twariho. The book says that we were never alive. Umuntu utarabyara ubwa kabiri ntabaho. The person who were never saved. Turamubona ahumeka. We can see them breathing. Turamubona agenda. We can see them moving. Turamubona akora imirimo isanzwe. We can see them doing. Ariko Imana imubara nk'utabaho. But God take that person as a dead. Murabyumva neza? Ubwo nimuneriwe niko byanditswe. And that's what the Bible says. Ngaho ivuga butumwa page 345. Ngaho dusome ivuga butumwa in the book of Evangelist page 345 twasome 345 twasome uyu murongo 345 book of Evangelist. Ndasomamwo ijambo rivuga ngo reka dusome nasanga n'ubuso ubunaribonye nagize mu mizo ya mbere. The experience that I was able to get. Nasaga n'usobanukiwe cyane n'ukuri kwerekeye guhinduka. I thought that I had truth about the change. Nyakuri ku buryo numvaga nkwiriye gufasha inshuti zanjye z'abasore. About the true change that I wanted to also help my fellow young people. Ngo zakire umucyo. So that they can also receive that light. Kandi igihe cyose nabonaga amahirwe. And every time I could get the chance. Imbaraga zanjye nazikoreshereza nganisha kuri yo ntego. I could use my power to do that. Murukumva yemwe? Nateguraga amateraniro. I would arrange the congregation. Ndi kumwe n'abasore b'inshuti zanjye. With my fellow young people. Bamwe muri bo badutaga ubukuru cyane. Some were even older than me. Kandi bake muri bo babaga ari abantu bubatse. And a few of them were married. Abenshi muri bo bari imburamukoro. Most of them were useless. Indangare. Careless. Tukujanirana. Bari imburamukoro. They were useless. Ubundi bakaba indangare. And also careless. Kuri bo ibyo nanyuzemo nababwiraga byumvikanaga nk'umugani muhimbano. Whatever I told them, they would just take them as. Umuhanuzi avuga ibyo nanyuzemo babyumvaga nk'umugani iki muhimbano. The prophet of the Lord has said that whatever he preached. Umutima wa kamere ntushobora kumva iby'Imana. The heart that was not saved cannot understand. Ahubwo babyumva nk'umugani muhimbano. They just hear it as a proverb. Bityo ntibumve kwinginga kwanjye nabingingiraga. And they never had my voice telling them to. Nyamara niyemeje ko azacogora kugeza ubwo abo bantu nakundaga kandi nari nitayeho baziyegurira Imana. But I decided not to get tired until those people who will be saved. Nakeshaga amajoro menshi nsabira abantu nabaga nashatse. I will spend my night praying for people that I have found. Nkabahuriza hamwe tugafatanya gusenga. And I will join them together so that we can pray together. Akabahuriza We will join them together. Hano haruguru bavuze iby'umusaza reka nabyo bivuge ko kusubi yo haruguru. They also talked about the old woman. Nasomye ibyerekeye igitekerezo gitangaje. It's the story of old man. Bazanye umusaza w'imyaka igera kuri 70 cyangwa se 80. They brought me a man who is 8 years old. Kandi yari ameze nkaho ari urwibutso rw'imbabazi z'Imana. And he was like, he had the mercy of the Lord. Namubajije imyaka y'ubukuru afite. I asked him how old he was. Anyitegereza akanya gato arangije ansubiza adedemanga. He looked at me and answered me. Ariko amarira ashoka ku matama ye ati. He answered me crying and saying, Mfite imyaka 2. I am 2 years old. Mfite imyaka ingahe? I am 2 years old. Namugaragarije ko ntangaye maze noneho arambwira ati. I was so surprised and he told me, Ijambo nashatse ndigezeho. This is what I want to focus on. Mbere y'imyaka 2 ishize. Before 2 years old, nabagaho nk'umuntu wapfuye. I was living like a dead.
Sashim. Praise the Lord. Mbere y'imyaka ingahe? Ibiri. For 2 years, Yabaga nk'umuntu ugeze gute? Ariko se yari yarapfuye. he was living like a dead, but physically he was not dead. Noneho epfo aranditse ngo ubwo nari ntarabona ubugingo buhishanwe muri Kristo, Before I received the life in Christ, ubwo nabaga ntarabona ubugingo buhishanwe na Kristo mu Mana, before finding the life of Christ, sinarinzi kubaho icyaricyo. I didn't know what living means. Ntabwo arazi kubaho icyariki. He didn't know what life means. Iyi ngingo kugira ngo nyiveho, Before I lived this, nababwira ko umuntu wavutse utaravuka ubwa kabiri ni umupagani. the person who were never saved is a pagan. Akora ibije mu bwonko byose. He just does whatever comes to mind. N'ibyo adakora nuko atabishoboye. And whatever he doesn't do is Ariko mu mutima we ababigenza ati abishaka. but in his heart he can do Kwiba everything. yakwiba, He can steal, koroga yaroga, he can even gusambana yasambana, can commit kwica adultery, yakwica. can kill. Gusa ikibimubuza kimwe gusa nuko wenda atagenza ati tabigezeho. The reason why he can't do that is because Ngaho dusoma Abaroma ariyo duhiniraho kuri iyi ngingo. let's read in the book of Romans. Igice cya 3 umurongo wa 9. Romans chapter 3 verse 9. 3:9. Romans chapter 3 verse 9. Noneho turasoma amagambo akomeye. We are going to read the powerful word. 3:9. Romans 3 verse 9. Nuko tuvuga iki? Mbese turabaruta oyada habe na gato, kuko tumaze guhamya abayuda n'abagiriki yuko yuko bose batwarwa n'ibyaha, nkuko byanditswe ngo mwumvire ijambo, nta ukiranuka n'umwe, nta umenya, nta ushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, nta ukora ibyiza n'umwe, umuhogo wabo nimba irangaye, baringanisha indimi zabo. Bariganisha iki? Ubusabwe bw'ikira buri mu minwa yabo, akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo, inzira y'amahoro ntibarakayimenya, kubaha Imana ni kuri imbere yabo. Kubaha Imana ni kuri imbere yabo. Romans chapter 3 verse 9, it says, what then? Are we Jews any better off? No, not at all. For we have already charged that all, both Jews and Greeks are under sin. As it is written, none is righteousness, not one. No one understands, no one seeks for God. All that turned aside, together they can become worthless. No one does good, not even one. Their throat is an open grave, they use their tongues and deceive. The venom of asp is under their lips. Their mouth is full of curse and bitterness. Their feet are swift to shed blood. In their path are ruin and misery. In the way of peace they have not known. There is no fear of God before their eyes. Sashimwe mwumvisha abantu uko mwumvisha abantu besa nibazimara. Have you heard all these people and do you think they have life? Ibirenge byabo ngo byihutira kuvusha iki? Indimi zabo zuzuye icyo bita uburiganya. And their tongues are full of. Kimwora kivuga none ejo gahinduka. Today you say one thing and tomorrow you uko niko umuntu wabyawe n'umugore amera. That's how the person who was born. Uko niko umuntu wa kamere amera. That's how the person who live in flesh. Yaguhinduka nk'uko hindutse se. He can change in 1 second. Hari abantu benshi umuntu Bibiliya tubwira ngo The Bible says ngo ntukiringire umuntu ufite umwuka he. Don't trust a human being. Uwo muntu arahinduka cyane. Because a person can change. Uyu munsi wamusanga muri korale ejo ukamusanga mu ndaya. Today you might find him in choir and tomorrow in prostitution. Uyu munsi wasanga mufatanye urunana nk'inshuti ejo ugasanga kugambanira. Today you might be friends and tomorrow you might. Umuntu wa kamere ameze ntajya ko ibyiza niyo abikoze biba ari igitangaza. That's how the person who lives in flesh lives. Mwabyumvishe yemwe? Do you understand? Rero amahirwe dufite ni amwe gusa n'ingingo ya kabiri. The chance that we have is the second topic that guhishurwa kwa Kristo. Haleluya. Amen. The reveal of Jesus Christ. Twari tupfuye tuzize ibicumuro byacu. We were about to die because ubuntu bwa Kristo nibwo bwatugiza beza. And
Christ's mercy has iyo made us ufite Yesu Kristo urahinduka abantu. when you have Jesus Christ, you become a nabuze agatabo kitwa imigani ya Kristo sinzi nuga waba yakazanye ka mbere iri jambo reka urakoze reka nsome ngeze ku ngingo ya kabiri yitwa guhishurwa inde Kristo. The second one says the revelation of Jesus Christ. Ngaho reka dusome Bibiliya kizana hano nta kibazo. Dusome Bibiliya Abagalati igice cya mbere 15. We are going to read in the book of Galatians. Abagalatiya igice cya mbere 15. Galatians chapter 1 verse 15. Haranditswe ngo ariko Imana ndoranije ngiri mu nda ya mama imamagara kubw'ubuntu bwayo. But when he who had set me apart before I was born and who called me by his grace. Murabyibutse ko nasomye ngo mu byaha ngo mama yagenda ati. If you remember that I said that in sin, that's why our mother. Noneho Paulo navuze ngo Imana intoranije ngiri mu nda yanjye. And God has set us apart. Mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, in the book of Patriarchs and Prophets, handitswe ngo Imana izimenye iherezo ngo mu ntangiriro. It says that God can know an end in the beginning. Na niyo mpamvu ibibizi neza. That's why he knows very well. Noneho ngo kandi ubwashimaga kumishurira umwana wayo ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza bw'abanyamahanga sinahereye ko ngisha inama abafite umubiri n'amaraso. N'Abagalatiya igice cya mbere 15 nsomye 16. Was pleased to reveal his son to me in order that I might preach him among the Gentiles. I did not immediately consult with anyone. Imana ishimye kumuhishura umwana wayo ntiyagisha inama afite umubiri n'iki. When God revealed his son to him, he never consulted people. Ahubwo yo we ubwe ayakira ubwo butumwa kandi arabwamamaza. But he just accepted and then he started arahishurirwa. And he saw that liberation. Reka nsome igitabo cyitwa ubutumwa butoranijwe umuzingo wa mbere. In the book of Selected Message, volume 1. Page 399. 399 nasoma mwiri jambo. 399 book of Selected Message. Nta bushobozi umuntu afite bwo kwikiza. We don't have power to save us. Nta bushobozi umuntu afite bwo kugeza gutemba. Ashobora kwibeshya kuri iyo ngingo. You might not understand this topic very well. Ariko ntashobora kwikiza. But you can't save yourself. Ahubwo murabyumvishije. Umuntu ashobora kwibeshya kandi ariko ntashobora kugeza gute. People can lie themselves but they can't save themselves. Bivuze umuntu yakwibeshya ko yakijijwe kandi ataragenza ate. It means you might lie yourself that you were saved when you are not. Kuko uwo murimo ntiyawikorera. Because you can't do that work. Ahubwo uwudukorera n'umwe nta Imana ikora byaha byo bari hehe. And it's only Jesus who does that. Gukiranuka kwa Kristo konyine niko kwamuhesha agakiza. Righteousness of Christ is the only thing that can save you. Gukiranuka kwande Kristo. Righteousness of Christ. Kuko ari impano y'Imana. Because it's a gift of God. Ni umwambaro w'ubukwe uzatuma muba abashyitsi bemerwa kuza ku meza. It's a wedding garment that will allow you to be the guest on the table of God. Basangire mu bukwe bw'umwana w'intama. And you will share the table in the wedding of Son. Nimushikame kuri Kristo mwizeye mudashidikanya. If you focus on Jesus Christ that you have trusted, nibwo muzaba iremwa bishya muri Kristo umucyo w'isi. That's when we will become a new creation in Jesus. Nibwo tuzaba umucyo mushya, nibwo tuzaba ibiremwa bishya muri nde. That's when we become a new creation in Jesus Christ. Ikibigaragaraza ni ikihe? What proves this? Ngaho imigani ya Kristo. We are going to read in this book. Reka tusome aya magambo. Ngaho tuhasome ijambo pale 42 na 43 umuzingo wa mbere. On page 42. Mwumve handitse ngo igitubura cyiza nikivamo kwigomeka.
igitubura cyiza nikivamo kwigomeka. We should not be kwiyemera no kwishyira imbere. putting yourself first. Urukundo rukomoka mu ijuru The love from heaven ntirwikunda is not selfless kandi ntirwindagurika, and does not change. ntirwihimbaza. It does not Turugenda ruteye. Ufite ubuntu bw'Imana When you have the mercy of the Lord, ntakundira abandi kubera ko bamusingiza, you don't love people ahubwo because bakundira ko Kristo yabatanzeho byinshi. you love them because Nta Christ muntu loved ufite ubuntu them. bw'Imana wihimbaza. There's no Nta person, muntu ufite ubuntu bw'Imana wangana. there's no godly person who is selfish. Kuko Yohana yaravuze ngo uwanga mwene se niki? N'umwicanyi. John said that if you hate your neighbor, you are a killer. Nubwo imigambi ye, amagambo ye cyangwa se ibikorwa bye byakwakirwa nabi, Even if your words or action can be perceived in bad way, mwumva igikomeye ngo ariyumanganya agahora. he calm and keep calm. Akabigaragaza He doesn't show. ahubwo ariyumanganya akagenza ate? Agahoceceka. He stay calm and quiet. Yicisha bugufi agahora yiringira imbabazi n'urukundo rw'Imana gusa. He is humble and always willing the mercy of God. Mureke mbabwire umuntu wahishuriwe Kristo. Let me tell you the person who Ubuntu was, bwa Kristo bumumaramo ubukana. the mercy of Jesus Christ remove all anger. Ubukana muri kucyumva icyo ari cyo. You understand the anger. Kandi bugahindura ijwi rye. And it changed his voice. Ntabwo ari ijwi muri kumvira ingiri, It's not the voice that you can ahubwo hear. impumuro ya Kristo. Reka mbisome ntabisobanuza amagambo. Guhinduka kwe kugaragarira mu magambo meza y'ikinyabupfura. The change appear in the words that is very displayed. Avuga akomeza bagenzi be. And he keep empowering. Imibereho ye igira impumuro nziza. And his life, Muvuge haleluya. Imibereho ye igira iki? his life gets a good. Iyo Kristo ari umutima agaragara mu maso y'amukunda bagakomeza amategeko ye. When Jesus Christ is in their hearts, None mu ikintu gikomeye ukuri kumugaragaramo nk'inyandiko. and the truth appear in that person as a writing. Ukuri kumugaragaramo nk'iki rwa Kristo. We were talking about the revelation of Jesus Christ. Niyo ngingo turimo tuganiraho. That's what we are going to. Narigeze mvuye muri kino gitabo bavuga uburyo ki uwakira ubuntu bwa Kristo ntabwo bivuga gusa ahubwo bimugaragaraho nk'inya. We're trying to see the person who accepted Jesus. He doesn't just say it, but it appears in his life. Ikindi naringiye kuvuga ngo nuko batigera na rimwe ngo akinisha icyaha. And we have seen that that person does not play with sin. Ngaho uyifuzwe mu bihe byose In the book of Desire, 257 257 twasome aya magambo. 257. Ni icyigisho kibwirizwa cyo ku musozi. Niko icyigisho kivuga kandi mu icyigisho cya kangahe? Ni icyigisho cya 31. It's chapter 31. Haranditswe ngo ijisho ryawe nireba neza umubiri wose uzaba ufite umucyo. When your eyes are clear, it means even your body is clear. Ariko nireba nabi umubiri wose uba ufite umwijima. But when it's not clear, even your body lives in that. Kubonera no gushikama by'imigambi nibyo ngingo zikomeye kuzuzwa kugira ngo umuntu ahabwe umucyo w'Imana. You have to be holy so that you can receive the light of God. Umuntu wese ushaka kumenya ukuri Every person who wants to get the light, agomba kwemera ibintu byose ukuri gushyira habona. he has to accept everything that truth shows. Kwemera iby'ukuri kose gushyira hehe? Everything that truth reveals. Hepfo haranditse ngo ntawe ukwiriye gukinisha icyaha. You should not play with sin. Ntawe ukwiriye gukinisha iki? You should not play with the sin. Gushidikanya no kugira intege nke mu kurwanya ukuri, Being weak in fighting against truth, nuguha umwanya umwijima w'ubuyobe ndetse n'ibinyoma bya Satani. it's giving the way the path of Niyo the. mpamvu birivuga ngo ushidikanya ava mu nzira zizingana iki? That's why the Bible says that if you are doubtful, you will live the right way. Reka ingingo tuyiveho
We are going to talk about the tujye ku ngingo ya gatatu ivuga ngo kubabazwa n'icyaha. that says Kubabazwa n'ikintu. that's like being hurtful from the Icyaha sin. kijyana nk'iki? Kiryana nk'inda, kiryana nka malariya, kiryana nk'umutwe, icyaha kijyana nk'iki? How is the sin hurtful? Muri kunyumva rero? Do you understand this? Uwo kitari cyarya ntabwo yamenya ko kiza gite kijyana. If you never get hurt from the sin, you cannot Iyo ngeze understand kuri iyi ngingo nibuka amagambo amwe nasomye mu kigisho. When I talk about this thing, I remember the words that I said. Umupasiteri mwe yarabwirije ngo icyaha kiraremereye. One pastor preached that the sin is very strong. Umusore wari mu materaniro aramubwira ngo mwigisha mbwira cyaha gifite toni zingahe kuvuze ko kiraremeye cyane. And young woman who was in congregation, he asked, how is the sin heavy? Kugira ngo bimwumvishe amatoni y'icyaha. For him to explain to him the tons of sin, Yahise amubwira ngo reka mubwire urugero. he told him that, let me give you an example. Umuntu washize mu mwuka The person who is dead, wafata toni nk'icumi akazimushyiraho if you add different tones, yakumva aremerewe ubungana iki? how can he feel? Ntamusubize nawe. Hari icyo yakumva aremerewe? Birasaba ngo uriya muntu abanze asubizwamo ubuzima. It required that person to Namara receive life. gusubizwa mu buzima amenye ko icyageze giteye kiremereye. And when he gets life, that's when he understands. Uzahita umenya ko icyaha gisharira. And that's when you understand. Cyane ko bavuga muri iki gihe icyaha cyo kiraryoherera. Especially that this Siko bijye time, mubyumva yemwe? people think Ngo ngo sin is sweet. kiraryoha ngo kimeze ngo ngo Imana yanjye muri mu nzira ngari ngumva ari sawa ariko icyaha kirasharira. The sin is very bitter. Icyaha yaba wagikoraga bikarangira gusa. If you could sin and then it ends that way, Umara kugikora nacyo kikabirinduka kikagukora. you commit a sin and that sin comes and affects you. Ubwo murabyumvishije? Do you understand Iyi this? ngingo yose ndi bitindeho cyane. I'm not going to talk more about this topic. Ngaho mujye mu gitabo cy'Abaroma igice cya 7:24 Paulo yaravuze ngo reka nsome iryo jambo ndasoma amagambo makeya. Romans chapter 7 verse 24. Abaroma 7:24 Romans chapter 7 haranditswe ngo yemwe mbonye ishyano ninde wangiza y'umubiri ntera urupfu. N'uwo murongo nshaka gusa. Raised man that I am, who will deliver me from this body of death? Mbonye iki? Hano wenda abantu benshi umuntu wese ishyano ni ikintu gikomeye cyane. Being wrath is a strong thing. Murakunyumva neza? Ibibazo hari ibyago ariko cyo bintu bisa ishyano ni ibyago bije nitunguro kandi bibabaje cyane. Ubwo muranyumva? Do you understand this very well? Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo njya gukora ibyiza nkabona nakoze iki? Njya gushaka gukora ibyiza nkabona nakoze ibibi. Paul has said that when he wants to do good things, he found himself doing bad things. Mu mutima wanjye ndashaka gutungana muri kamere nkakiranirwa. In my heart I want to be holy, but in my flesh, Ninde wangiza y'umubiri ntera iki? who can save me from this? Imana ishimwe kuzanyigiza mu kubwa Yesu Kristo. Praise to the Lord who are going to save me through Jesus Christ. Noneho iyo dusomye mu gitabo ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere paje 400 When you read in the book of selected message, muzayisomera ngo Imana ishatse gukiza icyaha ibanza guhishurira ububi bwacyo. you read that when God wants to save you from sin, He will reveal those sins to you. Noneho paje 433 In page 433, none aho reka masome 433 reka masome 433, 433 ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere ho haranditswe ngo reka tuhasome nitwambara gukiranuka kwa Kristo if we put on the righteousness of Christ, icyaha ntikizaturyohera kuko Kristo azaba akorana natwe. the sin will never be sweet to us because Christ will walk in us.
Murakunyumva yemwe? Do you understand this? Icyaha kizagenda gite? Noneho nimuzongera kuvuga ngo icyaha kiraryoha. And you should not say that sin is sweet. Ahubwo icyaha kirasharira. Sin is very bitter. Ahubwo kiryohera wa mutaramenya nde? Kristo. It is sweet to someone who has never accepted Jesus. Birashoboka ko twakora amakosa. It's possible that we can make mistakes, Ariko tuzanga icyaha. but we will hate sin. Kuko ari cyo mpamvu y'imibabaro y'umwana w'Imana. Because that's the reason why the Son of Ni God. cyo mpamvu y'imibabaro y'umwana w'iki? That's the reason for the pain of Jesus Christ. Muri iki gitabo nasomyemo ijambo rikomeye. I read the powerful words in this Ngo book nitujya kumenya uburemere bw'icyaha. that if we know how sin is heavy, Ngo tuzanyarukire i Getsemani. we should go to Gethsemane. Haleluya. Amen. I Getsemani harimo ibirori. There was no wedding or good thing or I ceremony. Getsemani hari ibyo kurya biryoshye. There was no I food. Getsemani mumurebe wa musore muremure. Look at that young woman. Mu wifuzwa mu byose ari kuvuga ngo yari ameze nk'igiti cy'inganzamarumbo. Look at that man who was very tall. Wariko gihungabanywa n'umuyaga. Gihungabanywa n'iki? Noneho ngo iby'abisi biri ku munzani. The sins of all people in the world Umunyabyaha akizwe arorere. was like the sinner should be saved or not. Nimumurebe igihe aje ari guhinda umushyitsi. Look at him when he was so Agasanga abasore ngo basinzire kandi bamukundaga. and then he found his disciples sleeping. Haleluya. Amen. Baramukundaga abasore abantu batatu. He had 3 disciples. Ababazi ni Yakobo nande? Jacob, Turukujyanira. Petero, Yohana nande? Na Yakobo. John and Jacob. Noneho ngo arababwira ngo nimubashije kwihangana mubana amaso na And he told them that you can't be awake even 1 hour. umubiri n'ukunze ariko umutima urakunze umubiri ufite iki? He said that the heart wants to do it, but the Maze ngo akagwa munsi y'ibiti by'ibishupuri and then he fell down under the tree kuko hari nijoro because it was in the night kugira ngo time nibura wenda bifate amazi yabyo agwa ku mubiri we. that we could at least get the water from those trees. Agiye kubira abiri byo bimaze n'ikintu. And then he had, Maze ugakinisha icyaha uzibone mubyara wawe. and then you pray with sin. Biryo uwo muntu iyo wahemuka ibyo aribyo byose abantu bakunda kwihana. People like to repent, Iyo bafashwe especially when ni byose ibyo. Ariko Kristo abakureba. but Jesus Christ sees you. Iyo umukunda urukundo rukomeye cyane When you love Jesus, ngo igihe cyose mu gatabo kitwa Siriya Ushindaji ibanga ryo kunesha niyo navugaga icyaha ntikizaturyohera. that's why I say that the sin will not be sweet to us. Muzasoma paje magana Message for umunyabyaha azagenda avuga ngo ndahumanye. that the sinner will go everywhere saying Ndapfuye ninde wangiza. that I am dead, I am dead. Icyo Who can gihe save icyaha me? kizaba kikuremereye That's when you feel that kandi uzababazwa n'icyaha. Kunyumva yemwe? and you will have the pain because of that sin. Sashim. Praise the Lord. Uwaguhereza mikoro If you could get mad akabwira ngo turuka ku Kagugu ugere Nyabugogo and tell you that ugenda uvuga byonyine gusa ndahumanye ntimunyegere byabyoroshe yemwe. if you could get Mike and somebody ask you to move one place to another saying that you Icyaha are kiremera bitewe nuko wakire gukiranuka kwande. the sin is heavy because you received Jesus Christ. Ngaho tujye ku ngingo ya 4 kugira ngo twihute. Let's talk about the 4th topic. Yitwa kwihana. That's say repentance. Kwihana no guhanwa. Repentance. Kwihana no guhanwa. Repentance is not punishment. Iri jambo kwihana This word repentance ni ikintu abantu benshi batagisobanukiwe muri kino gihe. is a thing that most people don't understand.
kwihana ni ikintu gikomeye ugomba kumenya kuko kibanziriza muri wowe. Repentance is a strong thing that you have to understand. Tushobora kwigisha kwihana, We might preach repentance, ariko nta wakwigisha ngo ihane ngo uyihane gutya ngo uburihane. but nobody can teach you that you should repent this way. Kwihana nyakuri ni ugufitanye isano na Kristo. The true repentance is to Ngaho tuje mu Baroma Abakorinto ba kabiri igice cya 7 umurongo wa 10. Let's read in the book of 2 Corinthians. Abakorinto ba kabiri 7 umurongo wa 10. 2 Corinthians. Aranditswe ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa nako kukazana agakiza, ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera ubupfu. For godly grief produces repentance that leads to salvation without regret, whereas worldly grief produces death. Ijambo nashatse ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa. I want to focus on this word that godly grief produces repentance that Burya mu byumve neza kugira ngo wihane habanza iki? Hako murabyumva? Habanza iki? Agahinda. for you to repent, the first thing that begins is a grief. Ninde wagira agahinda atakozweho? Ubu bwoko mukeye ko nta gahinda mufite. Birasaba ngo umuntu agira icyabura bimutera iki? It's very important for you to miss something and then have this grief in your heart. Noneho ukihana kandi ntugeze gute? Ntiwicuze. And then it leads you to salvation without regret. Mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, In the book of Great Controversy, reka ngo masome Intambara Ikomeye page 336 336. 336 haranditswe ngo 336. reka mpereho gatoya hirya gake mbere kuri page 335 kugasubiko hepfo nsubire hirya haranditswe ngo hatabaye amategeko Without laws, abantu ntibamenya neza ubutungane no kwera people cannot know the holiness by'Imana cyangwa ngo bamenye ibicumuro byabo n'uburyo badatunganye. People cannot know the holiness of God and the way. Ntabwo bakwemezwa ibyaha byabo mu buryo nyakuri kandi ngo bumve ko bakeneye kwihana. They cannot understand their sin and they cannot have the need of repentance. Burya amategeko niyo atwemeza ibyaha byacu kandi akatwereka ko dukwiriye kugenda gute kwihana. It's the laws that show us our sins and show us the way we should repent. Kuba utabona ko wazimiye, kuba utabona ko bazimiye kubwo kwica amategeko y'Imana, If you don't see that you went far from the Lord because you destroyed niwumva ko us, bakeneye n'amaraso ya Kristo akuraho ibyaha. they don't understand that they need the blood of Jesus that removes sin. Niwumva ko bakeneye amaraso ya Kristo akuraho ibyaha. Bakira ibyiringiro by'agakiza, They received the hope of salvation, ariko batahindutse byimbitse mu mitima, but without changing their heart. habe no guhinduka ku bugingo. And they don't change their Uko life. niko guhinduka kw'amajejuru, That's how the first repentance. kwiganza cyane. Uko niko guhinduka kw'amajejuru kwiganza cyane. That's how repentance works. Kandi imbaga y'abantu benshi barinjira mu matorero nyamara batarigeze bifatanya ngo na Kristo. So many people join the churches, but they have never accepted Jesus. Benshi bari kwinjira mu matorero batarigera binjira mu mushyikirano bafitanye nane. Many people join the church, but they have never accepted Jesus. Niyo mpamvu mbabwira ni iki ni ikintu gikomeye cyane. That's why I'm telling you that this is a powerful. Ngaho tunyarukire mu bivuzwa mu bihe byose. Reading again in the book of Isaiah 468 haranditswe ngo ndasoma mu murongo mukeya 468 468 Desire of Ages. nta kwihananya kuri kuba kubayeho iyo tabayeho guhinduka mu migirire. There's no true repentance when we don't change our. Umuntu uvuga ngo yarihanye kandi akiri mu pagani mu migirire nta kwihana ko bugeze gute.
If you say that you have repented when you haven't changed your actions, gukiranuka kwa Kristo ntabwo ari umwambaro ugenewe gutwikira ibyaha nyirabyo yanga kwihana cyangwa kureka. Righteousness of Christ is not a garment that hides all your sins. Njyewe narihanye. I have repented. Kandi nica isabato. And I have destroyed the Sabbath. Kandi nabitsindishiriza. And then I know that that's mu gitabo cyitwa intambara ikomeye nako abakurambere n'abahanuzi, in the book of Patriarch and Prophets. Ngo nta kintu kibabaza Imana cyane nko gukora icyaha ukagishakira ubusobanuro. There's nothing that hurts God than doing the sin and find the excuse. Twacumura ariko tukamenya ko tugushije iki cyane. We can commit sins and know that we are Ariko iyo umuntu akoze icyaha agishakira ubusobanuro ngo kibabaza Imana cyane kandi ntakijya kihanwa. But when you sin and find excuse for that sin, you hurt God so much. Ahubwo ni ihame ry'ubugingo. That's the principle of life. Rihindura imico. That change your life. Rikayobora imyifatire. And then lead your behavior. Ukwera n'ukwiyegura Imana rwose. Holy is accepting God. Umutima wose ukumvira. And then your mind kandi ubugingo bukumvira amahame y'ijuru. And also your life follows the principle of ubugingo bukumvira amahame y'ijuru. Your life should follow the principle of heaven. Iki nicyo navugaga cyerekeranye no kwihana. This is what I wanted to talk about on repentance. Reka nihutire ku ngingo ya 5 ivuga kwatura. Now we are going to talk about kugeza gute confession. Ngaho musome Zaburi 5:1 murongo wa mbere. Ndagira ngo mbivugeho gakeya kwatura. We are going to talk about confession of sin. Zaburi 5:1 murongo wa mbere ndanasimbuka gakeya cyane. Psalm 51 murongo wa mbere Zaburi 5:1. Psalm 51 verse 1. Iyi Bibiliya mfite ni murongo wa 3 haranditswe ngo Mana mbabarira kubw'imbabazi zawe. Have mercy on me, O God, according to your steadfast love. Murongo ntabwo urangije. Mana mbabarira kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye. Have mercy on me, O God, according to your steadfast love. According to your abundant mercy, blot out my transgression. Usibanganye ikihe? Reka twumve ko yabihishe. 16 ubwo ni umurongo wa 16. Ibicumuro kwihana ni ibihe? On verse 16. Mana ni wowe Mana y'agakiza kanjye unkiza urubanza rw'inyama y'umuntu nubwo ururimi rwanjye ruzaririmba cyane gukiranuka kwawe. Deliver me from blood guiltiness, O God of my salvation, and my tongue will sing aloud of your righteousness. Unkiza urubanza rw'inyama y'iki? Mbese muzi ngo Dawidi icyaha yarakoze ni ikihe? What is the sin that David has committed? Icyambere yasambanye na Betisheba. The first one is he committed adultery. Abonye ko agiye gusibanganya ibimenyetso bituma yicisha umugabo we inde Uriya. And then he killed the husband of that woman. Arangije yagombye kwihana icyo cyaha muzabisoma mu gitabo cyitwa Samuel. You will read this in the book of Samuel. Uburyo yasambanye na Betisheba. The way he committed ariko yihana n'ikindi cyaha gikomeye cyane cyitwa kwica umugabo. And then he committed another sin of killing. Niko kuvuga ngo unkize ikihe? That's why he said, deliver me. Kwihana n'ukwatura. Ubwo n'ukwatura ndi kuvuga. Repentance is confessing your sin. No kuvuga icyaha mu izina ryacyo. Is confessing your sin. Utabishaka ubusobanuro. Without looking for excuse. Kandi udakina. And without playing. Maze ukabivuga nk'uko wabikoze koko. And then you confess the same way you did. Ukabivuga nk'uko Imana igenda iteye ibireba. And you should confess it as the way God sees it. Hallelujah. Hallelujah. Abantu bati rwose tugiye kwatura. And people think that we are ati ngiye uko mubireba. And here as you see, I committed ibyo bicumuro ntabwo nari nabigambiriye. But I never planned to ati ni anje wabindeye. That it's Ange who none ubwo mwabimenye bavandimwe. For now that you know, mumbabarire. Forgive me. Ko no kwatura. That's not how confession works. Ingibo kwe nono reka nze nsome amagambo ari mu butumwa bwatoranywe mu muzingo wa mbere. Let's read the word that is in the book of selected message. Page 394.
494. Ndasoma mwiri jambo 94 haranditse ngo mbega ifuti rijya rikorwa n'abatekereza ko kwatura ibyaha bizatuma icyoro cyabo kigabanuka. It's a great mistake that people make when they think that when they confess their sin they will lose their respect. Maze bakonona umurimo wabo bafite ukuri maze bakonona umurimo wabo bafite kuri bagenzi babo. And they destroy their responsibility that they have on their. Harabihambira kuri icyo gitekerezo kibi. Some people keep doing that. Nubwo biziho amafuti yabo, even though they know their sins or mistakes, ibyaha bakoreye abandi, and going back to the sin they committed, bikaroga imibereho yabo, in that way to destroy their life, muri ubwo buryo bikaroga imibereho yabo bwite, it destroy their life, kandi bikijimisha n'iyabandi, and also destroy other people's lives. Do you understand? Biroga imibereho yabo bwite, it destroy their life, maze bikijimisha n'iyabandi, it destroy others. 394. Kwatura ibyaha byanyu, confessing your sins, ntibizagabanura icyubahiro cyanyu, will not devalue you, ntizagabanura icyubahiro cy'abandi, will never reduce your respect. Mbega none nitwihambire kuri icyo cyubahiro mbese none twihambire kuri icyo cyubahiro gipfuye. Should we just focus on that first respect? Nimugwira rutare muzazanjagurika kandi Kristo azabaha icyubahiro nyakuri ngo cyo mu ijuru. When you follow Jesus, he will give you the truth. Nitugwira iki? Rutare tuzi nini? When we follow the laws, that is Jesus, tuzajanyagurika, we will be destroyed. kandi Yesu ngo azaduha icyubahiro cya Yesu. And then he will give us the true respect from him. Turukujyanirana kubera ko Satani azi neza ko iki kingingo ari ingenzi, Because Satan knows that this is very important, agenda yisobekeramo ibintu by'amafuti, he keeps putting the first thing in that area kugira ngo nibura wenda bitagaciro, so that it can lose its value. aho umuntu agera ubwo yatura ibyaha abantu yaturira batabizi. Because sometimes people confess their sin when who he is confessing to, they have no idea. Ubwo muri kunyumva? Do you understand this? Umuntu kwatura nubango igitabo cyitwa Ugana Yesu kiravuga ngo icyaha cyakorewe mu rwiherero cyari rwiherero. The sin that was done in secret place, it should be confessed. Icyakorewe umuntu wikiranure n'uguwo. If you did wrong to the person, you should. Icyakorewe mu ruhame cyari rwiherero. If you did it in public, you should confess in public. Ibyaha bibwirwe ababikorewe. And the sin should be told to Ariko muri kunyumva? Ibyaha bibwirwe abageze batera. The sin should be told to those. Iyo ugerageje kuvuga ibyaha ubibwira abatabizi, When you tell your sin to people who have no idea, umugambi w'umwanzi kugira ngo yangize ijambo ryitwa kwatura. that's the plan of devil that uses. Reka mbisome mu gitabo cy'Ibihame umuzingo wa mbere. Reading this book of testimonies. 289. 289. 289. Haranditswe ngo It's written. 289 Ibihame umuzingo wa mbere. The book of testimony 289. Ntabwo wasabwe kwaturira imbere y'abantu batazi icyaha cyawe ndetse n'amafuti yawe. You're not supposed to confess your sin. Ntabwo usabwe kwaturira imbere y'iki? Y'abantu batazi iki? Ndetse n'amafuti y'abandi? You're not supposed to confess your sin to people who doesn't know your sin. Ubwo murabyuje yemwe? Do you understand? Noneho ngo hepfo haranditse ngo ntabwo ukwiriye kwaturira mu ruhame, kwatura kuzatuma batizera banesha. You should not confess your sin in people when there are people who have no faith. Kwatuma abatizera bageze bate? The unbelievers can succeed if you confess your sins to public. Abantu bakuze nk'inyangamugayo. People know you as a good person. Ariko Imana ikuzi ko kera wigeze wiba. But God knows that once. Kandi ko wabyihanye. And he knows that you did not sin. None mbere y'igiterane rukokoma. And in front of congregation. Kitazi byawe. Who
who don't know your utubwo sins, mundeba uku nguku ngewe nari umujura. and you come and say, as you see me here, I was a thief. Turi kujyanirana. Do you understand? Abahanga rero bazi gucumura, And people who know how to sin, igiti kiyakigwa iyo kigeze giti kibogamiye. Ubwo muri kunyumva? do you understand? ubwo igihe kirekire ni kiza nkaza kurara iwawe, And sometimes when I come to see ntabwo agafaranga kawe uzakegeza hafi yaho. you will try to keep your money so I don't steal. Turi kujyanirana. Do you understand? Hari amagambo nasomye muri iki gitabo There's the word that I read in this. ngo abatizera ngo bajye bashyira abakristo ngo ku minzani, Unbelievers put the Christ on the. babona noneho ngo bari gukora ngo bimwe nk'ibyo bakora, And if they see that they do the same sin, ngo bikabamara ubwoba yuko burya nta mwizero baho. and they lose faith that there is a true Ubwo believer. muranyumva? Do you understand? Ngaho noneho dusome hepfo. Noneho mwumve ngo ntabwo ahubwo bajye kuduha inama, ahubwo sanga abantu batazaterwa ubwibone n'icyaha cyawe. You should see people who will not be proud to know you. Ubaturire ukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga, And you should go and confess according to the word of God. maze bagusabire. And then they will pray for you. Ahubwo sanga abantu batazaterwa ubwibone n'icyaha cyawe. You should find people who will not be afraid. Ubaturire ukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga, And confess according to the word of maze God. bagusabire. And they will pray for you. Imana izakwemera God will accept. kandi izakomora ibikomere byawe. God will accept you and He will heal your wounds. Imana izagenza ite? He will accept you kandi ikomora iki? and He will heal your wounds. Kubw'agakiza k'umutima wawe, Because of salvation of your heart, ihatire gukora kubwo iteka ryose. you should keep doing that. Shira uruhande ubwibone. And you should put pride. Shira uruhande iki? The pride you should put it aside. Haleluya. Hallelujah. Ingingo tugiye gusozerezaho And the last topic we are going to talk about, iratubwira ngo gutanga ubuhamya. it's testimony. Gutanga ikintu? Giving a testimony. Sashim. Praise the Lord. Gutanga ubuhamya. Giving a testimony. Biremewe kandi bikorwa bite. Iki gitabo haranditswe ngo Imana yaduhaye umucyo ku ngingo yereye yose. The book says that the Lord gave us light on everything. Ikintu cyose Imana itavuze ntabwo tugomba kugikora. Everything that God did not do, we shouldn't do. Ibyumviro byawe bikujemo ntabwo wabikora. Your feelings that just come in you, you can't just do it. Ntimuzi ngo kwizera ni kwiza, sibyo yemwe? Faith is Kwizera ni kwiza kuko uwizera wese azaki. Faith is really good because everyone who has faith will be. Ariko mbere yuko ngera kuri iriya ngingo, Before I talk about reka that, mbabwire ko hari no kwizera Satani aje ahimba. there's also the faith that is brought. Magana umurimo wo kubwiriza ubutumwa. Book of Evangelism. Reka mbisome ahangaha Magana umurimo wo kubwiriza ubutumwa. Book of Evangelism. Dusome ingingo 250. Reka mbabwire ukwizera Satani aje ahimba 250 na kangahe. Reka mihagere mpasomye 254. 254. Kwizera kukuri ni ukuvuga ngo kureka inaringe ukayishyira mu biganza by'Imana. The true faith is being selfless and follow God. Kwiringira ibyimazeyo ijambo ryayo. Trusting the word of God. Nibyo bigomba kuba bigize umugabane w'ubunararibonye bw'umuvugabutumwa bwiza wese. And that's one of the principles of every evangelist. Gusa uzaba yaranyuze muri ubwo bunararibonye, Everyone who will go through that, ni uzashobora gushyira habona insanganyamatsiko yo kwizera kwe. that's the person who will be able Ku bantu bakorerwamo no gushidikanya ndetse no kubura icyizere. people who have doubt and lack the faith. Ijambo nashatse ndigezeho, ntidukwiriye kwitiranya kwizera n'ibyo umuntu yibwira. We should not mistake the faith with our feelings. Ntidukwiriye kwitiranya kwizera n'ibyo umuntu ageze ate. We should not mistake our faith. Kwizera ni ukwiringira ushikamye ibitakwiringirwa. Faith is believing
what is unbelievable. Nukureba ibitaboneka. It is to see what's not clear. Ukwizera kukuri ntikugira ihuriro narike n'ibyo umuntu yibwira. The true faith has no relationship with our feelings. Ufite uko kwizera arwanya uko kwibwira. If you have that faith, you fight against your own feelings. Kubera ko uko kwibwira ari ikintu Satani akora yigana kwizera. Because your own feelings, the devil can work through that. Kwibwira ni ibintu Satani akora yigana kugeza gute? Our feelings or thought, that's devil can use them. Ngaho tujye ku ngingo yitwa gutanga ubuhamya. And we are going to talk about giving testimony. Nababwiye ngo biremewe ariko bikorwa bite. Ngaho duhere muri Bibiliya Abagalatiya 6. Let's read in the book of Galatians. Abagalatiya igice cya mbere mumbabarire. Galatians chapter 1. Ingingo tugezeho ni ya 6 bwa gutanga ubuhamya. We are going to talk about giving testimony. Igice cya mbere murongo wa 13. Galatians chapter 1 verse 13. Abagalatiya igice cya mbere murongo wa 13. Turasoma aya magambo arakomeye. Igice cya mbere murongo wa 13 Abagalatiya. Dusome aranditswe ngo murongo wa 13. Mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera. Esashimwe. For you have heard of my former life. Buri icyo mvuze ntabwo mucyumvira. Icyo nsomye ubwo muracyumvishije. Do you understand this very well? Ari kubwira bande? Who is he talking about? Abagalatiya bazi batazi. Batazi? Bazi. Murakoze cyane. Mwumvise ingeso zanjye nari mfite byari? For you have heard of my former life. Ubwo gutanga ubuhamya. And here he's giving testimony. Mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera ngikurikiza idini y'Abayuda kuko nagiraga kuko nari nkabije kurenganya itorero ry'Imana no kuririmbura. For you have heard of my former life in Judaism, how I persecuted the church of God violently and tried to destroy it. 14 kandi narushije benshi bo mu bwoko bwacu gutungana no gukurikiza kandi narushije benshi bo mu bwoko bwacu tungana gukurikiza idini y'Abayuda kuko nabarushaga kugira ishyaka ry'imigenzo twahawe n'abasogokuruza. And I was advancing in Judaism beyond many of my own age. Among my people was I for the tradition of my fathers. Ari gutanga ubuhamya ntari kubutanga. He's giving testimony. Turukujyanira. Are we together? Avuga uburyo yagiraga ishyaka ryo kwangiza iby'Imana no kurimbura itorero ry'iki. He's talking about the way he persecuted the church of God. Umwuka w'abahanuzi bivuga wiki. Igitabo cyitwa umurimo w'ivugabutumwa. In the book of Evangelist, haje 164 164, aranditswe ngo amateraniro yo gusenga n'ubuhamya the church service and testimony akwiriye kuba aho hose akwiriye kuba igihe aho bose mu buryo bwihariye bakomezanya hagati muri bo. The church service and testimony should take place so that people should encourage each other. Namahirwe kuyagira mu ruhare. It's a chance to take part in that. Aya n'amateraniro ndetse na ku isabato. This is on Sabbath day. Ngo abizera ngo bagomba nibura ngo namahirwe ya buri mwizera. It's a chance for every believer kuyagira mu to take part in that. Bityo nta muntu ukwiriye kwibuza kuyajyamo. You shouldn't stop yourself from being in that place. Abafite amazina bose yo kwitwa abakristo bafite icyo bashobora kuvugira muri ayo materaniro yo gutanga ubuhamya. Every Christian has something to say in that service of testimony. Kandi birakwiriye ko bahabwa akanya. And it is very important to get the time for Bahabikire. to be given a time to do that. Buri wese agomba kuvuga muri make ku buryo ki arafasha abandi. Every person should say in a brief way. Ngo abivuge muri benshi. Agenere gufasha iki? Abandi. You should talk in brief so that you can also help other church members. Nta kintu cyica umwuka wo kwera
nko mu gihe umuntu afata iminota 20 cyangwa 30 atanga ubuhamya bwe. There is nothing that destroys Holy Spirit than the person who takes like 30 minutes giving ngo testimony. cyica umwuka wo kugenda gute akumuri kunyumva umuntu ufata iminota 20 cyangwa 30 ari gutanga iki A person who takes 20 or 30 minutes giving testimony. ahubwo Imana iratubwiye ngo nabivuge muri But God says you should say it in a brief way. muri kino gitabo haranditse ngo hari igihe ngo areka guhamya Kristo ngo akihamya. In this book it says that sometimes he can stop himself from praising Jesus but himself. Na niyo mpamvu tugomba kubikora ariko dukurikije ijambo ry'iki. That's why we should give testimony but according to the word of God. Iminota 20 cyangwa 30 atanga ubuhamya bwe. Amateraniro ntabe uhereye ubwo yubaka. And then the church service, they are not encouraging. Nabe agenda ate isashimwe gufata iminota ingahe cyangwa ngo ibyo ngo byica umwuka w'iki. Taking 20 or 30 minutes giving testimony, that removes the spirit of holiness. Magana sinyababwira 164 siyo ndi gusoma 164 baratubwiye ngo tuyasubiremo reka tuyasubiremo kuko nayo umwuka. Go back to these words. Reka nsubire muri iri jambo wenda bambwiye ngo nsubiremo haranditswe ngo buri wese agomba kuvuga muri make ku buryo ki arafasha abandi. Oye ngize hepfo ngiye kugira handi ngo maze kuvuga. Era niho watangiriye. Amateraniro yo gusenga n'ubuhamya akwiriye kuba igihe hose mu buryo bwihariye bakomezanya hagati muri bo. There should be a special time where in church service there has to be testimonies. Namahirwe kwegera mu ruhare. And it's very important to take part in that. Bityo nta muntu ukwiriye kwibuza kuyajyamo. And you shouldn't stop yourself from being part in that. Abafite amazina bose yo kwitwa abakristo bafite icyo bashobora kuvugira muri ayo materaniro yo gutanga ubuhamya. Every Christian has something to say in that testimony service. Kandi birakwiriye ko bahabwa akanya. And it's very important for them to get time. Buri wese agomba kuvuga muri make ku buryo ki arafasha abandi. Every person should say in a brief way so that he can help others. Nta kintu cyica umwuka wo kwera ko mu gihe umuntu afata iminota 20 cyangwa 30 atanga ubuhamya bwe. There's nothing that destroys spirit of holiness than the person who takes 20 or 30 minutes giving testimony. Amateraniro ntabe uhereye ubwo yubaka. And from that time, the church service become helpless. Amateraniro ntabe akigenda te. And the church service become helpless. Ikindi kintu kibujijwe kandi mu gutanga ubuhamya. Another thing that you can't do when giving testimony ni umuntu ukimbere y'amateraniro ngo narakijijwe. Is a person who goes in the church service and say that I am saved. Ubwo mwabyubishije? You understand this? Ngo ndagende nte? That I am saved. Ngo uko mureba ngo nari ifite ikibazo ngo ariko Imana ngo narakijijwe rwose. Saying that I am saved. Bamwe bakitwa bamurokore. Some call them. Murabumva ni mubumva. Ariko cyo ni ikibazo gikomeye cyane. But that's a big problem. Ngaho 379 379. Ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere. Book of selected messages. 379. 379. Reka turasome nina ngingo iheruka. It's the last paragraph. 379 mpasome ijambo rikomeye. Haranditswe ngo ntabwo tugomba kuvuga ko tunyuzwe ngo ducogore ngo tureke kujya mbere tuvuga tuti narakijijwe. We should not stop our development of going closer to Jesus, saying that we are saved. Iyo icyo gitekerezo gihemberewe, when we don't follow that idea, impamvu zidutera kuba maso no gusenga n'umwete udashira zidufasha kuzamuka hejuru cyane zizashira. The reason that help us to get closer to God will be removed. Ako muri kunyumva? We understand. Mwumve rino jambo
nta rurimi rwejejwe ruzavuga aya magambo mbere yuko Kristo agaruka. There is no holy tongue that will speak these words ngo before naragendane that I nta am saved. rurimi rwejejwe ruzavuga aya magambo mbere yuko Kristo ageze ate. There is no holy tongue that will say these words. ari nabwo tuzaba tumaze gutambuka ku marembo y'umurwa w'Imana. And that's why, that's when we will get close to the gates of heaven. icyo gihe tuzava ngo naragendane That's when we say that Ndakijije. we are saved. ubwo nibwo igihe kizaba kigeze cyo guha Imana umwana w'intama icyubahiro kubwo gutabarwa kw'iteka ryose. That's when we will glorify God and His Son because He has saved us. igihe cyose umuntu acyuzuye intege nke Every time that we get weak, atashobora kwikiza kubw'imbaraga ze bwite, we can't save ourselves. ntawe ukwiriye guhangara kuvuga ngo narakijijwe. There shouldn't be a person saying that I am saved. hano baravuze ngo ntabwo umugihe umuntu acyambara umwambaro w'intambara When we are still on the battle, ashobora kwirata intsinzi you cannot say that you kuko are saved. kuko abagifite urugamba agomba kurwana kugira ngo agere ku gutsinda. Because you still have battle to fight up to the success. uwihangana akageza imperuka wenyine ni uzakizwa. Every person who gets patient until the end will. uwiteka aravuga ati Jesus says, umukiranutsi ntareka gukiranuka kwe when that righteous person live the right umutima way, wanjye ntuzamwishimira. my heart will not be happy for you. Haleluya. Hallelujah. rero bavandimwe inshuti z'Imana, Dear friends of God, mu masaha nk'aya ngaya in this time, twaganiraga ijambo rivuga ngo gukiranuka kwa nde. we were talking about righteousness of Christ. twavuze uko umuntu wa mbere nuko yabyawe muri kamere. We have seen how the first person were born in flesh, twavuze guhishurirwa Kristo. and we have seen the reveal of Jesus Christ. twavuze kubabazwa n'icyaha. We have seen how we should be hurtful from twavuze sin. kwihana. We talked about repentance. tuvuze kwatura. We talked about confession. tuvuze gutanga ubuhamya. And we talked about giving Imana testimony. izajya iduha gutanga ubuhamya duhamya Kristo. May God help us to give testimony that we received Jesus tuye Christ. twirinda kwihamya ahubwo duhamye Kristo. We should not testify ourselves, but testify Jesus. cyane ko ngo ari gukiranuka kwa nde. Because He is our righteousness. mu butumwa bwatoranijwe In the book of selected message, hari ijambo ngo hari ukuri kumaze igihe gutabwe munsi y'amafuti. that there is truth that was hidden in the mistakes. ngo ubwo butumwa ngo ni ubutumwa gutsindishwa n'ubuntu guterwa no kwizera. And that gospel is being saved by the grace of God. Satani ngo ntabwo ajya ashaka ko kumvikana neza. And Satan does not want people to azi understand. neza ko abantu baramutse babwakiriye neza Because he knows that when people get that, imbaraga ye ngo yajanjagurika. his power will be destroyed. niyo mpamvu agenda ahimba ibitakwiriye kuvugwa. That's why he keeps bringing first things. muri aya masaha Imana iduhe imyumvire myiza In this time, may God give us the truth. kubera ko Kristo ntajya ahinduka. Because Jesus Christ never changed. tukujyanirana Are we together? ngaho tujye mu gitabo cyitwa Abaheburayo ariho dusozereza. Let's read in the book of Hebrew. Abaheburayo 13 umurongo wa 7 tugeze hepfo. haranditswe ngo kadusome umurongo wa 7 igice cya 13 umurongo wa 7. mwibuka abayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. umurongo wa 8. Yesu Kristo uko yari ejo na n'uyu munsi niko ari kandi ko azahoraho iteka ryose. nimuyobwe n'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka, kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana utakomezwa n'ibyo kurya, kuko abitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro. Remember your leaders, those who spoke to you the word of God. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Do not be led away by diverse and strange teachings, for it is good for the heart to be strengthened by grace, not by food, which have not been.
Imana data twese iduha umugisha. May the Lord God bless us. Kandi twibuke ko Yesu ko yarari ejo na n'isaha ari kwari. And we should remember that Jesus never changed. Twibuke aho abandi banyuze maze nawe twigane kwizera kwabo. Let's remember how others, the faith they had. Yesu abitubashishe kandi abiduhe mu izina rya Yesu. May God help us to do this in the name of Jesus. Amen. Yesu n'urugero rwiza rushimwa, yakoze imirimo myinshi itangaje, intumwa ze nazo bari kumwe, arazibwira ati munyigireho, mubwiriza abantu ubutumwa bwiza, ngaho muje mu mahanga yose. Mugende hose mubwirize, abizera Yesu bose bazakizwa, abagutumwa bazabarenganya, basezeraniye kubaneshereza. Intumwa zakoze umurimo mwiza, zakizaga indushyi n'abarwayi, zaritanze zimena amaraso, barahamya ntibagamburura, kuko bapfuye bazira umwami Yesu, babikiye ubugingo buhoraho. Mugende hose mubwirize, abizera Yesu bose bazakizwa, abanzi ubutumwa bazabarenganya, basezeraniye kubaneshereza. Ngaho torero duhaguruke, tubwirize ubutumwa buheruka, bubwira abantu kwihana ibyaha byabo, tuba amatabaza ahora amurika, tuba urugero rwiza mu isi y'icyaha, kuko Yesu agiye kugaruka. Mugende hose mubwirize, abizera Yesu bose bazakizwa, ubutumwa bazabarenganya, basezeraniye kubaneshereza. Mugende hose mubwirize, abizera Yesu bose bazakizwa, ubutumwa